Muraho neza nshuti zanjye, yambi yambi, ni kuri Star 204 TV, wahageze ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana abane nawe. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ukuntu ushobora kugira amenyo yera dedede nk'urubura kandi ukoresheje ibintu bidahenze, ibintu ushobora kubona iruhande rwawe. Ubundi rero inseko ni makeup nziza ku mubiri w'umuntu cyangwa se ni akarangabwiza ku muntu. Inseko ni ikintu cyiza cy'ingenzi, rero ntabwo ushobora guseka neza udafite amenyo meza. Uyu munsi rero ndabigufashamo kugira ngo umenye uburyo wagira mu kanwa heza, wagira inseko nziza kandi bitaguhenze. Tandukana n'ipfunwe rwose ryo guseka utishimye. Rero ukuntu wabigenza, urakoresha tangawizi, dukoreshe indimu, dukoreshe bicarbonate de sodium cyangwa se baking soda, cyangwa dukoreshe umunyu usanzwe dukoresha mu ngo zacu. Ibyo ni byo bikoresho, turakoresha n'indimu, turakoresha n'umuti w'amenyo uwo ari wo wose, ariko njyewe nkoresha Colgate. Ubwo rero reka dutangire mbabwire ukuntu ibi bintu ubivanga, hanyuma mu minota itarenze 3 ukaba wagize amenyo meza nawe wishimiye. Icya mbere ukora, urabanza ukarapa, ukabironga byose, urabironga, uronga tangawizi, ukaronga indimu, hanyuma wamara kubironga, ubwo tangawizi muba mubona ko ifite utuntu tumeze nk'amaga, uraharura cyangwa ugahata ugasigarana tangawizi nziza y'imbere, hanyuma ugafata ya tangawizi ukayirapa cyangwa se ukayisya, warangiza ugafata, uba wateguye akantu keza uri bubivangiremo, ugashyiramo iyo tangawizi warapye, warangiza ugakamuriramo indimu, akayiko ka teaspoon k'indimu, k'umutobe w'indimu, warangiza ugashyiramo 1/2 cy'akayiko ka baking soda cyangwa se bicarbonate de sodium cyangwa umunyu uyu dukoresha usanzwe mu rugo, hanyuma ugafata Colgate ugakanda rimwe cyangwa kabiri bitewe n'umuti ushaka gukora ukuntu ungana, hanyuma warangiza ugafata bya bintu ukabivanga, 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 ukabivanga neza. Iyo urangije rero ibyo bintu, urwo ruvange rwawe urarufata ukarushyira kuri brosse à dents nk'ibisanzwe, hanyuma akaba ari rwo ukoresha wiborosa. Icyo gihe ibyo bintu nubikora gatatu mu cyumweru uzagira amenyo yera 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 de, utandukane no kugira ipfunwe mu bandi, utandukane no kudaseka. Ibyo bintu bizagufasha cyane. Wakwibaza uti: "Se bicarbonate nayibona hehe?" Wayibona mu mafarumasi atandukanye, bicarbonate de sodium ibirimo, kandi utabashije kuyibona wakoresha umunyu uyu dusanzwe dukoresha. Wakwibaza: "Se urwo ruvange rwanjye narubika igihe kingana iki?" Urwo ruvange wakoze gutyo ntabwo rushobora kurenza umunsi. Ushobora kurukoresha mu gitondo, ukongera ukarukoresha nimugoroba. Ubwo urumva byumvikane ko ugomba gukora utuntu dukeya uri bukoreshe tugashira, cyangwa se waba ufite firigo, urwo ruvange rwose igihe cyose warumarana warukoze ruri muri firigo nta kintu byaba bitwaye. Ariko igihe nta firigo ufite ngo urubikemo, ibyiza ni uko warukoresha umunsi umwe, bitarenze amasaha 24, kugira ngo bitaza kuba byangiritse. Murakoze cyane, dukomeze tubane, mukomeze mukande subscribe abatarayikanda, mukore share, mukore comment, kandi mukomeze mutubwire ibintu dushobora kubakoreraho kugira ngo dukomeze tubane twese tunezerewe. Imana ibahe umugisha. Bye bye bye.